Uyu mugabo anywa ibiki Pastor Claude. Nyumvira uyu Pastor Claude wo mu mezi atandatu atambutse. Je kubwira ngo uwavuze wese nanye nkamusubiza. Nasabye babase. Eh no vango wari waragutenze rero ugamenye ko nawe ega birangiye. Oya twese duhanye twese. Muhanye babase no kuri kw'Imana. Se wanditse ku banteri zitukana zidafite ubujya gupfura ubure rumba muri cyagiye twari turimo kitari cyiza abantu bo twese igihe cyo twegereye kuruta igihe twizereye agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye gusa ikintu cyinshi nyuma y'ibi bintu twagiye tubibabwira mu biganiro bitandukanye ikintu cyinshi nyuma y'ibi bintu reka nongere nsuhuze abakunzi bacu wowe wahisemo gukanda subscribe kuri Jojo and Bella TV wo gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi aho uherereye mu mpande enye z'isi abari mu Rwanda abari muri Afrika muri rusange abari Burayi abari muri Asia abari muri Amerika turabashimiye cyane urukundo mukomeje kutwereka nawe rero niba ari bwo tugezemo ari bwo bwa mbere wibuke gukanda subscribe wibuke gukanda kuri ako kazogera kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bigucika umunsi ku munsi wibuke gukanda like wibuke gukora share kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure hashoboka tubazaniye rero inkuru noneho itangaje njyewe nibajije ndavuga nti ariko se ni umuntu waba warahaye ikiraka umuntu bita Pastor Claude kugira ngo yibasire umuntu bita Pastor Mutesi ese ni kwa gufuha nyine nkuko twari twabivuze mu biganiro byari byabanje gufuha ntabwo ari ikintu cyoroshye umuntu umwe niwe wavuze ngo nyuma y'ishyari ngo igikurikiraho ni ukuroga buriya rero akenshi iyo wigeze guteretaho umuntu hanyuma ntimubyumve kimwe birumvikana n'umwuka w'ishyari ugendana no gufuha uhita uzamuka muri wowe muti kubera iki utangije ayo magambo njyewe ndicara nkibaza nkavugana ariko se umuntu abamo abantu babiri ese muzanshakira ikintu aba bagabo banywa aba bagabo biyita ngo ni abapasiteri ndabizi iyo ngeze aha ngaha nkakoresha ijambo ngo biyita ngo ni abapasiteri abantu benshi nabonye tutabyumva kimwe ngo nyamuneka ngo abongabo ngo ntukajye ubita abapasiteri ngo abo twamaze kumenya ko ari ab'imitwe njyewe ndi kukubwira ngo biyita abapasiteri kuko titre zabo aho baziherewe ntago mpazi n'abazibahaye ngira ngo hari ntibigeze babasha kongera kubakurikirana ngo bamenye ubuzima bwo mu mwuka uko bwifashe ariko ndibaza uyu mugabo anywa ibiki Pastor Claude mfite impamvu yo kuvuga gutya kuko ninjya kukureba nkakumvisha ikiganiro we ubwe mu gihe kitararenga amezi atandatu gusa yikoreye ku kinyamakuru kimwe yatanzeho interview icyo kiganiro kimaze kurebwa n'abantu barenga ibihumbi cumi na kimwe muri ayo mezi atandatu nkakuzanira na Pastor Claude w'uyu munsi nawe ubwa uri bwibaze uvuga ute se n'abantu babiri umwe yavutse mbere ndavuka nyuma ese ni amagambo aturuka mu muntu umwe katubanze twiyumvire iyo video yo mu mezi atandatu wiyumvire we ubwe ibyo yavugaga hanyuma ugaruke wumve nibyo ari kuvuga uyu munsi wa nonaha hanyuma umfashe kubihuza dufatikanye tumenye ngo abantu biyita ngo ni abakozi b'Imana muri iki gihe ejo twavugaga ku buzima bwa Pastor Mutesi dufite ibyo tunenga dufite n'ibyo dushima uyu munsi rero noneho twebwe tuje kwivugira ku buzima bwa Pastor Claude ariko nabwo dufite ibyo tunenga n'ibyo dushima kandi dufite n'inama dutanga kuri Jojo and Bella niko bigenda nyumvira uyu Pastor Claude wo mu mezi atandatu atambutse je kubwira ngo uwavuze wese nanye nkamusubiza nasabye babase eh no vango wari waragutenze rero ugamenye ko nawe aha ega birangiye oya twese duhanye twese muhanye imbabazi no kuri kw'Imana wese wanditse ku banteri zitukana zidafite ubujya gupfura ubure rumba muri cyagiye twari turimo kitari cyiza abantu bo twese igihe cyo twegereye kuruta igihe twizereye agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye twiboneze ikinini igihe cyo kwiboneza munyumvire uyu ni Pastor Claude wo mu mezi atandatu ntabwo ari kure ni muri uyu mwaka ni ukuvuga ngo
ntabwo ari kure cyane rwose no kuvuga ngo ku buryo utakibaza ngo ese uyu muntu nundi koko cyangwa se umuntu aba yaribagiye ibyo yavuze cyangwa se abafite ibindi bintu yanyoye bitandukanye nuko twebwe tubitekereza cyangwa se ni kwa gukunda views ni kwa gukunda amafaranga cyangwa hari ikindi kintu kihishe inyuma y'ibi bintu gusa ikintu kihishe inyuma y'ibi bintu twagiye tubibabwira mu biganiro bitandukanye ikintu kihishe inyuma y'ibi bintu ni amateka yabo bombi ubwabo bafitanye mwarabibonye ama audio mwarayumvise y'uburyo bagiye bateretana n'uburyo iteretana ryabo ritagenze neza ariko ukibaza Pastor Claude ko yamaze gushaka akaba afite umugore izisaha ahangayikishijwe n'ubuzima bwa Mutesi kubera iki ntabwo byakunda ko niba waramaze kubaka ntago byumvikana ukuntu uguma gusubira mu buzima bw'umuntu ubwinjiramo umunsi kuwundi usa n'ushaka kumwicira ubukwe cyangwa se ushaka kumwicira relation agomba kugirana n'abandi bantu ahangaha niho tuvuga ngo ikiri inyuma ya Pastor Claude na Pastor Mutesi nikitazamo amategeko ibintu ndagira ngo mbamenyeshe ko dore tubivugiye hano kuri Jojo and Bella ibi bintu nibitazamo amategeko nkuko ibinyamakuru byinshi bubihe byatambutse byakunze kubisaba ibi bintu bya Pastor Mutesi bishobora kuzafata intera itari ntoya kuko bombi barimo barabyara Pastor Claude afite abana Mutesi afite abana ntabwo ra Pastor Claude ntekereza ko iyo ari kuvuga avuga nk'umuntu uzi ko ibi bintu bisibama ntabwo ibi bintu bisibama my friend Pastor Claude wowe iyo wikoze ukavuga ngo umugabo wa Mutesi uriya ngo bari barashakanye bwa kabiri ukajya kumubaza ngo aherereye hehe ngo kuzi neza ko ngo ari we waragiye ngo akamuti bugande ngo ashobore kuba yaragezeyo akanahurirayo nibibazo mu muryango wa Pastor umuryango waho Pastor Mutesi yari yarashatse ngo urimo uramubaza iby'uwo mugabo njyewe nibaza nabo kwa kuri uriya mugabo baba bagutumye ese kubera iki tutambuka tukava mu bo dusanzwe dufitanye ibibazo icyo kintu nkora nkibaza ni imikoreshereze mibi ya social media kuki dutambuka tukava mu bo dusanzwe dufitanye ibibazo niba Pastor Claude afitanye ikibazo na Pastor Mutesi bakabaye bakirangiza cyangwa se ntibakirangize bifu zabo zigakomeza ariko nta mpamvu yo kwambuka ngo tujye no mu miryango tujye aho bari barashatse tuzana amazina yabo bari barashakanye twinjire tujye no mu bavandimwe b'iyo miryango ntabwo ari byo ibi bintu ntabwo tuzareka kubivuga we Pastor Claude niba ufitanye ikibazo na Pastor Mutesi hangana na Pastor Mutesi kuko we yaje muri social media ariko wijya kuzanamo n'amazina y'abantu batari basanzwe bazwi hano kuri ino mihanda abo bantu mwa muri kuvuga niba mwana natandukanye nta kintu ibyo biturebaho ariko bafite aba bakomokaho badategereje na gato kumva ayo mateka y'amabi yanyu mwagiye mucamo reka twumve Pastor Claude w'iki gihe mu mugereranye na Pastor Claude wo muri ayo mezi atandatu niyo mpamvu nababajije ngo se uyu muntu anywa ibiki gukunda iby'isi kwe gukunda imiya gukunda abagabo bafite amafaranga gukunda ubutunzi ibyo byose bituma Mutesi ajugunya rugari intwari kandi yararwaye amusiga arwaye amusiga meze nabi amusiga ababaye nta kirwaza agira mu bugande kandi Mutesi ariwe wamutwayeyo Mutesi nkubwize ukuri uzampugure ndakubaha mbivugiye ku karubanda nushaka umugabo utari umushumba warambitsweho ibiganza n'abakuru ndahiye uwiteka imana nkorera nawe ntimuzumvikana uretse gato voice iraje ikomeze ariko reka mbanze mbabaze koko ubu abantu mureba mukitegereza mwumvise amagambo Claude yivugiye mu mezi atandatu ashize mu bantu yasabaga imbabazi icyo gihe na Pastor Mutesi yarimo musubire mu ma interview yagiye atanga muri aya mezi atandatu ku binyamakuru bitandukanye mu bantu yasabaga imbabazi icyo gihe na Pastor Mutesi yarimo niba mubyibuka none hatararenga n'umwaka arongeye aramwatatse ese mutekereza ko abantu muvuga nta mitima bagira njya mvuga ngo abantu bamwe amajiri muzayumva mu matangazo kandi rimwe mwatubwirizaga ubutumwa bwiza ari namwe mwitaga ngo abapasiteri Pastor Mutesi ni umuntu ushobora gukosa nk'uko nawe abyivugira ni iki gituma
topic ya Pastor Claude ntago bivuze ko Pastor Mutesi tutamuvugaho ari mu makosa tumuvugaho tukabivuga rwose ariko ntago twumva ikintu topic ya Pastor Claude akakanya yahindutse Pastor Mutesi kandi noneho mu buryo haravuga ati wabona haravuye nko muri ino mihanda cyangwa se wabona asazi yaho ngahatabonye numurongora noneho irishwi cyangwa se uyu muntu wundi mubonye bwa kabiri uyu we noneho ni special uyu we noneho mutesubwe niwe wamutangiraga ubuhamya niwe wavugaga ko ari umuhanuzi ngutavangiye ariko ndebere ikintu yatangiye kwikarakasa ku mbuga nkoranyambaga ari we noneho watatse Mutesi uri muramusebye nyamuneka ntarababwiye ngo ibi bintu muduhangika mwirwa muduhangika ngo by'ijambo ry'Imana iraje wa mugani wanyu wa mugani w'abahanuzi y'ubwayizi gibishyirira ku mugaragaro ibintu biraza gusobanuka twebwe twibera muri iyi mihanda twitarira makuru turimo turabireba ariko icyo tuzi cyo bimwe bizarangira bisize bamwe ahabi ntabwo twatinya kubivuga rega kuko hari izindi ngero zabo byasize habi ubu batagifite access yo gukoresha imbuga nkoranyambaga kuberaho bari aya masaha niyo mpamvu umunyarwanda yavuze ngo vuga uziga reka turangize iyo voice gatoya ngutire gusengera y'umugabo hoteli iyi moteli yari nzima hari umwe uferi ko udatari gusobanukira icyo kinyarwanda oya ubugabo ubugabo kamaze nkumvishe kamaze nkumvishe wazo nyumvishe mu moteli se niyo ngiye kunyumvisha murumva iryo jambo arimo avuga ngo Pastor Claude hano yararimo aravuga ngo Pastor Mutesi ngo umugabo we ngo yigeze kurwara ngo ajya kumuvuza mu barangi n'ibindi nk'ibyo byinshi cyane yongeyeho hanyuma ariko akagaragaza ko ahangaha yagaragazaga ko umugabo mu by'ukuri nta kibazo cyerekeranye n'ibyo yavugaga yari afite ariko wibuka ijambo Pastor Claude yavugiye ku rukiko n'ubundi rijyanye n'ibi bintu arimo asubiramo ngo by'ubugabo agacu umugani wari umukozeho umwibuke nanone mu mbuga nkoranyambaga arimo asaba imbabazi kubera iryo jambo rimwe yakoresheje ukibaza umuntu w'umugabo akora ikosa bwa mbere akarisubiramo akarisabira imbabazi ejo akongera akarisubiramo ejo wibaza wa mugani abantu bagiye babaha ubupasiteri bagiye babubaha basinziriye ese nta rundi rwego rubaho rwambura abantu inshingano bari barabahaye mu gihe izo nshingano babahaye zitakoreshejwe neza kubera ko nko mu nzego za leta birazwi ko niba wagizwe executive hanyuma kuri uwo mwanya ntiwitware neza bashobora kugukuraho bakaguza inshingano cyangwa se ntibanaziguhe bitewe n'uburyo witwayemo ese mu madini ho cyangwa mu matorero ntabwo izo nzego zihaba abantu n'ukujyaho nyine ngo barimitswe ngo n'abapasteri ngo ni ba apotre ngo ni ba wanini wanini simbizi hanyuma bakaza bakirirwa bakoresha ayo mazina mu rwego rwo kwangiza amazina y'abandi bari n'abazima ngira ngo hari hagiye habaho urwo rwego rugajya rufata umwanzuro ku bantu nk'aba ngaba n'abandi bagombaga kubyishoramo cyangwa bagombaga gusaba izo nshingano baba batinye cyangwa bakabireka kugira ngo bitaza kwangiza amazina y'abandi bakibihagazemo neza ibi bintu bikumiriye abantu benshi abantu bakifite umuco wo kwizera no gusenga benshi birabakumiriye kubera iyi myitwarire y'aba bapasiteri tubona ku mihanda ahasigaye rero naha buri wese kujya yitoranyiriza wa mugani biteye isoni ku bungu nta muntu ukiri fieri yo kwitwa ngo pasiteri nta muntu ukiri fieri yo kwitwa ngo umurokore kubera ko umuntu arajya mu muhanda no muri taxi wavuga ngo pasta kanaka abantu bose bagahindukira wavuga ngo murokore kanaka kubera ko abantu bazi amadega abantu biyisaye mazina bahoramo abantu bakaguhindukirira bisigaye ari ikimwaro mu gihe mbere byari turufa abantu barisha ari nayo mpamvu ubona abantu benshi ubu bari mu kigare cyo kuba bitwa abapasteri abandi bari mu kigare cyo kuba bitwa ngo abarokore kuko mbere yari turufu yari turufu umuntu wese yarishaga ariko ubu siko bikimeze izina navuga ngo niba navuga ngo izina ry'abakozi b'Imana rimaze kwangirika mu buryo ubwabo nibatishakira igisubizo cyangwa se ngo bashaka uburyo abantu bamwe bagomba kujya bamburwa amagrade runaka igihe ari ngombwa ibintu biraza gukomeza kuzamba kurushaho aha rero niho dukomeza twibaza tuvuga ngo mbese niba abantu bakuze bangana nka gutya bari mu mabi nk'aya ngaya urubyiruko rwo ubwo hagati aho ngaho rurimo ruragana hehe urubyiruko rubakurikira cyangwa se ururererwa mu biganza byabo uburwo rwaba rurimo ruragana hehe
ibaze icyo kibazo nange nkibaze kuko societe ubu ngubu ntabwo igikeneye abantu navuga ngo basa nabaciyeho ubwenge iyo societe ikeneye abantu basa nkabaciyeho ubwenge isigaye ibarirwa ku ntoki kubera iki kubera ko societe nini cyangwa se umubare munini muri societe umaze kwangizwa n'izi mbuga nkoranyambaga umaze kwangizwa na bene abangaba biyita ngo nabakozi b'Imana mu gitondo bagahurira mu bisa n'ibyo nabo bakora turabashimiye mwe mwakurikiye ikiganiro cyacu niyo mpamvu njya nkunda kubabwira ngo hano dutanga inama wowe ukihitiramo igikwiriye ukareba ukavuga ngo se koko ibyo Jojo and Bella avuze nibyo niba ari byo udukandire like wibuke gukora share niba tugiranye kuri uyu munota warukurikiye ikiganiro cyacu hanyuma ni mu biganiro by'ubutaha nakagaruka